muvandimwe yaragiye twagize ibyago ku ruhande rwanjye reka mvuge ko byankomerekeje umutima ndababara ariko ngaba twishije ijambo rimwe batubwira ko umwana yahinduye address yabaye inzira itari yoroshye kuko mu Bushinwa ku ishuri aho yigaga cyangwa se mu Bushinwa muri rusange bo umuco wabo nuko batwika umurambo hanyuma bagashyingura ivu ayo makuru twarayamenyeshejwe ko turamutse dutinze kuvuga ko twifuza umubiri bashobora gukora iyo process turayihagarikisha Imana yamubumbye ikamubumba ikamushyira mu nda y'umubyeyi agakura akavuka tukamubona tukamurera reka mvuge ngo twafatanije n'ababyeyi kumurera abavukana bararerana rimwe na rimwe kugeza nyina aho tubonye yuko agiye guhinduka amaboko y'umuryango cyangwa se imbaraga z'umuryango hanyuma Imana irareba isanga hejuru ibyo byose tumutekerezaho dusanga nyine Imana yaramukunze kuturusha iramujyana so byamvanye misomo numva nanjye nabwiriwe nishijwe no guhagarara imbere yanyu nishijwe no kumuri hano kuko ibyago twagize twabuze umuvandimwe babivuze mu magambo agiye arambuye nitwa Igabe Ale ndi umwana wa kabiri mu rugo iwacu mu bana barindwi mu magambo make yanshatse kuvuga Roche ntago numva nabona aho natangirira ariko karaka documentaire bamaze kubereka akabaha inshamake twagize ibyago ku ruhande rwanjye reka mvuge ko byankomerekeje umutima ndababara ariko ngaba twishije ijambo rimwe batubwira ko umwana yahinduye address is no longer on this earth is no longer in China umuvandimwe yaragiye Imana yamubumbye ikamubumba ikamushyira mu nda y'umubyeyi agakura akavuka tukamubona tukamurera reka mvuge ngo twafatanije n'ababyeyi kumurera abavukana bararerana rimwe na rimwe kugeza nyina aho tubonye yuko agiye guhinduka amaboko y'umuryango cyangwa se imbaraga z'umuryango hanyuma Imana irareba isanga hejuru ibyo byose tumutekerezaho dusanga nyine Imana yaramukunze kuturusha iramujyana so byamvanye misomo numva nanjye nabasangiza dukunda ijuru kandi turiharanire kuriharanira nta kundi no gukora ibyiza kwakira Kristo akakubera umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe hanyuma uri mu isi ugakurikiza ibyanditswe uko ijambo ry'Imana rivuga uzabaho iteka abo watandukanye nabo uzababona
sinzi ikintu kindi nakavuze kuko byagiye bivugwa twabicishije ku rubuga Facebook twicisha social media zitandukanye WhatsApp reka mvuge ngo bishoboka hose na YouTube reka mvuge ngo bitubayeho babyita ngo umuntu arabika kera babikaga bagacisha kuri Radio Rwanda hanyuma abandi bagatwara inkuru bagatega bisi bakagenda ubu ngubu byacano gihatandukanye bigira no kuri GoFundMe bica no kuri YouTube murabibona anga turi hamwe n'umubiri umuvandimwe twitegura kujya gushingura mukanya turasubiza amaso inyuma tureba umunsi twumvaga iyo nkuru mbi ni inkuru mbi ariko nanone kundi ruhande imbere y'Imana ntabwo ari inkuru mbi kuko ifite umugambi twarabyumvishe bitujyana kure kandi nanone turongera turakomera turanakomezanya uyu ni petit frère nk'uko yavuze ngo yarakomeye niko ko yarakomeye kandi numva mufite ndakomeye reka komeze amfasha gushima community zagiye zidufasha nihuse cyane ndatangira kuri mwebwe torero reka mwakomeze murakoze nibyo nkuko yari arimo arabivuga inkuru y'urupfu rwa Roger yabaye inkuru irenze kuba urupfu gusa mu buryo wenda nk'umuryango twashoboraga guhita twakira ku buntu yapfuye ariko byongeye kubaho ko ari ubuntu wafiriye hanze y'igihugu navuga ngo twari tubabaye kabiri icyarimwe bitewe n'uko ikiguzi gisabwa kugira ngo uwo mubiri ube waza mu Rwanda cyari kinini cyane kituremereye mu buryo tubona ko nyine bigoye rero nk'uko mwagiye mubibona izo social media zose zakoreshejwe bwari mu buryo bwo kugira ngo tubike ariko kandi noneho n'abantu bakorwaho no kumviya nkuru kandi bafite umutima wo kudutabara badutabare kuko twifuzaga yuko twasezera impanga yanjye yabaye inzira itari yoroshye kuko mu Bushinwa ku ishuri aho yigaga cyangwa se mu Bushinwa muri rusange bo umuco wabo nuko batwika umurambo hanyuma bagashyingura ivu ayo makuru twarayamenyeshejwe ko turamutse dutinze kuvuga ko twifuza umubiri bashobora gukora iyo process turayihagarikisha tugirana ibiganiro n'ishuri dushaka kumenya ibyo bafite kuba badufasha mu kugira ngo umubiri wa Roger uzagaruke mu Rwanda biza kurangira ishuri nta kintu ridufashije mu bujyanye n'amafaranga tuza gusanga Roger hari assurance yakoreshaga tujya muri process zayo ariko ntidusanga amafaranga itanga ni make ntahuriye n'ikiguzi bidusaba kugira ngo umubiri wa Roger uzanwe mu Rwanda nabyo byabaye inzira ndende cyane rero duhagaze hano kugira ngo dushimire abantu badufashije mu buryo butandukanye abo tuzi abari aha ngaha n'aba badukurikiye kuri YouTube mu bihugu bigiye bitandukanye bumvishije inkuru yanjye kandi bakagira umutima wo kudutabara uyu mwanya turi aha ngaha Roger umubiri we wageze mu Rwanda Imana ikoresheje abo bantu ndibuka turi mu kiriyo naravuze ngo Imana yamutwaye itatugishije inama itabanje kumutwereka arwaye cyangwa se yagize ikibazo runaka ngo ibiduteguze ikamutwara gutyo ifite n'uko igomba kuzabigenza bikagenda neza icyo gihe nabivugaga ntazi uko bizagenda ariko iyo nzira niyo byaje gucamo muradutabara nuko umubiri wa Roger ugera hano mu Rwanda
tukaba twiteguye kujya kumuherekeza. Turabashimiye cyane buri wese wagize uruhare mu kugira ngo umubiri wa Rujugiraha abatubaye hafi abadutabaye umuryango inshuti z'umuryango abiganye na Roger haba mu Bushinwa muri secondaire muri primaire yaba no muri kiste harabo dukorana harabakorana n'abavandimwe hari ni benshi cyane sinzi niba nabarangiza by'umwihariko ndanashimira n'itorero naryo ryatubaye hafi muri bino bihe bitoroshye reka tureke kwizimba mu magambo kwari kugira ngo tubashimire ibijyanye n'ubuzima bwa Roger twabukoze muri documentaire kugira ngo mubashe kubukurikira nta kindi turi buze kurenzaho ariko twagira ngo duhamagare uhagarariye umuryango Dismas muraho yesashimwe uko abivuze nitwa Dismas ndagije imana nyakwigendera Roger ni mubyara wanjye kubera ko papa wanjye yavinwe na mama we nagenje gushima kandi tuzakomeza dushime ndabanza gushimira imana umuremyi wacu n'umugenga wa byose imana yisubije Roger yamwisubije ibona ari cyo gihe kuko abato bara irabahamagara bakayisanga nabashaje ikabahamagara niryo banga rikomeye ridutandukanye imana n'abantu imana yaduhishe iryo banga ni nayo mpamvu kwihangana bidakunda igihe cyose iyo tubuze umuntu turababara niyo yabafite imyaka 120 niyo rwari uruhinja rwavutse uwo munsi iryo ni banga imana yaduhishe ariko mu kwizera tuba dufite tuba tugomba kugarura agati y'impembero tukavuga tuti n'ubundi isi ni urugendo rugomba gusoza tukazajya gutura aho tuzabana n'Imana iteka niyo mpamvu nabanje gushima Imana nkongera gushimira aba bavandimwe ba Roger ni intwari pe njye inkuru nkimara kuyimenya nyibwiwe na onkere mbona birama bavuze amafaranga igikorwa kizatwara kugira ngo umubiri wa Roger ubashe kugera inahangaha tusezerewe njye numvaga nanabaca intege nkavuga ariko se mwaretse tugateranya wenda inkunga izatuma bajya kumushyingura hanze hakagenda abahagarariye umuryango niyo mpamvu rero ku mwanya wa kabiri nashimiye aba bavandimwe ni intwari kuko barabiharaniye kandi urabona ko babigezeho buriya icyo umuntu yitumye akakituma imana akizera imana uko byagenda kose akigeraho ni ibintu byagaragaye mu buzima bwa buri munsi bw'abantu nkashimira ni imbaga y'abantu bose bari hano ni ukuri kugira ngo iki gikorwa kigerweho ni uko bitanze hari n'abatari hano bose tukaba tubashimiye ni mpamvu ijambo ry'uyu munsi ari ryo gushima ariko nanone uko bigaragara buri wese abishyize mu nyurabwenge yabyo bigaragara ko ibikorwa bakoze n'ubundi buri bitarangiye ndashaka kuvuga ko umuntu ufite umutima ukomeza kumva yakomeza gufasha umuryango n'ubundi igikorwa cyakomeza ku bwanjye kuko uko byagenda kose hagomba kuba harimo andi madini menshi nubwo igikorwa tugiye kugera ku musozo nkaba rero ijambo rya naringiye ko nagomba kuvuga mu mwanya w'umuryango n'ubundi rya ryo gushimira imana ibaho umugisha barakoze cyane hagiye gukurikira ibyago cyangwa amahirwe zi byose ku Imana ibitegeka kwiganyira n'umwe
gusa kuvubu kuvubu sininyi bizabejo ibyago cyangwa amahirwe zibyose kwimani bitegeka kwiganyira n'ukubusa beswao beswao no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze Jesu nkunda nizeye Yesu ntabwo wabibeshwaho beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze Jesu bunda nizeye Yesu nabwo bafite umwanzi satani yagerageza nabona makuba menshi ziyuku Mukizaza mbafi ye mwisunga mwishemo beshwaho beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze Jesu munda nizeye Yesu nabwo bafite beshwaho beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe Jesu nkunda nizeye Yesu nabwo bafite numva amatsiko numva amatsiko mu mutima wanjye yo guca ku munsi mwiza Yesu ngazagaruka Yesu ga Zagaruka kunjana Urugo rwe rwo mwijuru Beshwaho Beshwaho no Kwizera Yesu Niringiye imbabazi ze Jesu nkunda nizeye Yesu nabwo bafite beshwaho beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe Jesu nkunda nizeye Yesu nabwo bafite beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatirwa
n'umukizu nkunda nizeye Yesu nabwo bamfite Yesu wangize kubu muvandimwe we Imana Imana ishimwe cyane kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye Imana Imana ishimwe cyane kandi kandi yarambabariya ngiri mpohore yampiriya amaraso yo Imana, Imana, ishimwe cyane.
abarimbyi bagume mu myanya yabo bagiye kongera kuri imindi ndirimbo imwe bakitegura rero twabagezaho.